Bimaze iki kugira best friend, bimwe twavugaga mbere? No, en fait nyine justement niko nkuko nabikubwiye, ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari itegeko ko ugomba kugira best friend. Noneho bikaba noneho n'ikizira iyo uzi ko uri muri relationship n'undi muntu, ufite fiance. Ngiwe iyo nje kugutereta, akenshi mba nshaka ko dusohokana nyine bikaba birebire. Rimwe na rimwe byakwanga, nkiroturuva nabaye umu benchman, nagiye kuba umu best friend. Mwebwe ku bakobwa ubanza atari ko bigenda. So ahubwo nashaka kumenya, ku bakobwa ubundi best friend ni iki akora umusheri wawe atakora? Aba ari wa muntu ugomba kwisanzuraho, ukabwira ibintu byawe byose, ibyo wakwiye kuba uri gukorana n'uwo mu best friend wawe. Uri kumva ko best friend wawe ni wa muntu nyine uzi ko uzagenda kubwira rya banga nyine, hahandi twavugaga ati ku muntu utapurikaho ibanga, ukamubwira uko ubyifuza, wakenera ikintu akaba ariwe muntu wa mbere ujyaho. So mu gihe rero ufite fiance, kuko ubundi fiance niwe wagombye nyine kuba wisanzuyeho, ubwira icyo ushaka, wagira ikibazo akaba ariwe ujyaho. Nibaza ko bishobora no kukwicira iyo fiançailles yawe n'uwo muntu, kuko ufite umu best friend, kuko ni nkaho uba uri kumwe n'abantu babiri mukorana ibintu icyarimwe. Uri kumva? Donc nimba nza nkakubwira ibyo wenda ibindemereye, ni nako njya kubwira fiance wanjye ibindemereye. So ugasanga rero uri ahantu habiri, uri partagé mu bantu babiri, ugasanga bishobora kwicira n'iyo fiançailles yawe, ugasanga rwose birapfuye, kandi wagakwiye kuba wifokasinze ku muntu umwe. Nta mpamvu yo kujya nyine babita kujarajara. Ni gute wagira besto utamwiyumvamo vraiment kw'iyo côté ya fiançailles? Est-ce wowe ntuba uri kwishyiraho bombe à retardement? No, njye juste tout simplement déjà n'ibintu by'aba besto ntago numva principe yabyo, dans le sens où nyine besto yo kumva yuko abantu umwe ni umuhungu undi ni umukobwa, ntago numva principe nyine yabyo, kuko nibaza ko yego umuntu mushobora kuba inshuti. En fait, iryo jambo njye ntari kumva best friend. N'undi best friend ni iki? Best friend ni wa muntu wawe. Tu vois, nawe ari wa muntu wawe Muvugana buri muvugana ibintu munsi. byose, c'est ça. So iyo titre ntago njye nyibona ku muntu w'umuhungu tudakundana, nta kintu na kimwe nyine, enfin tutari fiancé n'iki byose. Best friend ashobora kuba umukobwa mugenzi wawe, uri umukobwa, undi mukobwa mugenzi wawe, ari wa muntu nyine ubwira amabanga yawe, mugendana, cyangwa se uri umuhungu ukabyita umuhungu mugenzi wawe, ariko ntabwo mbona umuhungu wabyise umukobwa.